Gusa bimurutira imyaka myinshi yibereye mu mazu y'abakomeye. Iyo tugeze imbere y'Imana turira, dutaha duseka twishimye. Haleluya! Tuza twacitse intege, ariko tugataha twongeye gukomera, tukavuga ngo ntacyo mwishyura imbere y'Imana mfite y'umuntu uvugira. Ni umukuru w'abatambyi yitwa Rukundo. Mpamya yuko izina ryawe riri ku mutima. Mu nzu y'Imana hatandukanye n'urugo rwawe. Aha turahakomerera, hano tuhavana amasezerano isi idafite, hano tuhagirira ubuzima, hano turahasekera. Imfubyi zarahageze zibaho, abambaye ubusa bahageze barambara, ingumba zihageze zirabyara, abatagira aho kuba bahageze Imana irabubaka. Twageze hano twasenyutse, tuhageze turubakika. Ababona ubuzima imbere y'Imana muvuge ngo amen. Abagira ubuzima mwongere amen. Tera haleluya. Kera ntitwari ubwoko, none turi ubwoko. Kera ntitwakamenyekana, none turi ibirangirire. Twari kure y'amasezerano, nta byiringiro by'ibizaza twari dufite, ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi. Mbere y'Imana, mbere y'Imana nimushimirire Imana. Yo haleluya! Mutumye ntekereza ubusinzi, mutumye ntekereza umugabo witwa Salomo yubatse inzu y'Uwiteka imaze kuzura. Ni ku kibazo cya kane Hana yari afite, ngo abona ubwe no mu gihugu cyose nta munyacyubahiro uhari, ngo ajya kurarika Imana. Arabwira ati Uwiteka we, ije kugutumira, nzanye ubutumire. Murankurikira? Haleluya! Nje kugutumira. Abisirayeli bose cyangwa se Abayuda bose bafite ibirori, bafite umunsi mukuru wo gutaha inzu yitirirwa izina ryawe. Nta wundi wahavugira ijambo, dukeneye ijambo ryawe nyamukuru. Imana iramubwira ngo Salomo we, ugeze neza, ubwo ntumiye nzaza, uzabwira abaturage ko nzaza. Hari igihe Imana igeza isi ikakubura uruhare. Haleluya! Yabwira ngo nzaza. Salomo abwira abantu ngo mwitegure, Imana yacu iyatubashishije izaza. Yavuze ibintu bitatu. Imana ndayishimiye, nimuyimbere icyubahiro, nimuyikomere amashyi. Iyo twaje gusenga ibwira Salomo ngo Salomo, iyi nzu ihaye umugisha umuntu wese uzayigeramo afite intimba, afite agahinda, akava iwe yabuze amahoro, akava iwe yaraye arira, akava iwe yitangiriye itama, akava iwe yabuze uwo abwira. Njyewe n'Uwiteka nzajya nicara mu nzu yitirirwa izina ryawe, nzatega amatwi bose, nzayatega imfubyi, nzayatega abakene. Umuntu wese uzahagera ntabwo azataha uko yaje, nzajya mwumva ndi mu gihugu cyo mu ijuru, hanyuma mukize ibyaha. Cya kabiri, amen. Iramubwira ngo birashoboka ko abantu bazaba buzuye, ariko umuntu naza yirukanka akegamira iyi nzu agasanga abantu bihaye imyanya bayirangije, azahegamire gusa, azapfa kugera ku muryango wayo, icyifuzo yazanye ntabwo azajya agitahana. Mbaye umugisha iyi nzu yahitira izina ryawe. Icya gatatu, birashoboka ko hari abantu bazaba bafite ibibazo, mujye munabyibuka, bafite ingorane, barwaye, barwaje, bafite impamvu nyamukuru zatumye bataza, bajye barambura amaboko gusa, barebe igihogwe, bavuga ngo igihogwe mana, hari inzu yitirirwa izina ryawe, tuyatunze y'amaboko gusa, ibiganza byacu. Imana irabwira ngo abo nabo mbaye amahirwe, nzajya mbumva. Mwankurikiye? Ariko mwumve itandukaniro. Aho hantu Imana itangiye amasezerano, hanagiye kuharirira. Yitangira itama ibaza ibimubayeho, uzageza ryari sindwe? Wasize wabaye ute? Kandi nubona umuntu adafashwa, arafashwa n'iki se ko bitaragera ku ndi maze ikibazo yazanye? Nibihagera arafashwa. Aravuga ati ravuganye nanjye. Wasinze? Wasinze? Hano ni mu kabari. Naramureba aravuga ati nyakubahwa, ntabwo ndi umugore w'ikigoryi wo kuzinduka mu rwango. Mfite agahinda umugabo wanjye atarangije, mfite umubabaro utagaragara inyuma, mfite intimba. Aramubwira ngo iki kintera cyangwa kiguteye kumbona nk'uwasinze ni umubabaro wo mu mutima. Umutambyi, amen, aramubwira ngo itahire amahoro, Uwiteka Imana y'ingabo za Isirayeli iguhe icyo umutima wawe wayisabye. Ageze mu rugo ngo Uwiteka Imana iramwibuka, imuha umwana witwa Samweli. Agaruka mu rusengero avuga ati Uwiteka we ndagushimiye. Haleluya! Iyo umuntu yegereye Imana imuvanaho igisuzuguriro. Nimubyakire muvuge ngo amena. Iyo umuntu yegereye Imana iramurwanirira. Iyo umuntu yegereye Imana yoroshye iramukomeza. Iyo umuntu yegereye Imana yabuze ijambo irarimuha. Iyo umuntu yegereye Imana atariho abaho. Nimwakire kubaho mu izina rya Yesu. Muvuge ngo amen. Kwegera Imana, kwegera Imana, amen. Kwegera Imana. Imana ntiyamutabaye. Uwa kabiri ni umugabo witwa Yobu. Haleluya. Mfite umuhungu yarantangaje. Mfite umuhungu yarantangaje. Ngewe mfite abana bane. Umukuru yajyaga abuha 60, yatsindwa akabuha 40. Wowe kuri we ni ugutsindwa. Iyo yabaga uwa 60 yazaga kuva ku kigo, barampemba barampemba barampemba, yaraje wabayeho kangahe? Nabaye uwa 40. Nareba amafaranga uwo muhungu atwara, nareba ijoro arara ngo ari kwiga, ngo ari muri ko. Wowe uteye uti ati ko mutampemba, wabaye uwa 60.